Yareka twongere tubifurize umugoroba mwiza, umugoroba w'umugisha kuri mwe mwese mutwumva amasani mugoroba. Igicamunsi cyiza kuba twumva amasaha nyuma ya saa sita, ari nako kandi tunifuriza igitondo cyiza kuba twumva mu masaha mu gitondo. Ubwo birumvikana rwose abatwumva muri ku mugabane wa Amerika, abenshi murimo kutwumva rwose mu masaha y'urukerera, mu masaha mu gitondo. Mwese mwese rero reka tubabwire ngo igitondo cyiza, ari nako kandi rwose abo turi ku ngengabihe imwe, dore ko twe hano rwose turi mu masaha nimugoroba. Reka tubabwire ngo umugoroba mwiza. Birumvikana tubahaye ikaze aho mutwumva muherereye, waba uri ku mugabane wa Afurika, waba uri ku mugabane w'Uburayi, ku mugabane w'Amerika ndetse n'ahandi henshi cyane hagiye hatandukanye. Mwese mwese reka tubabwire ngo ikaze, ari nako tunashimira rwose mwebwe mwese mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera, ku buryo ivideo yacu cyagera rwose ntago bigusaba gusacinga, uhita ubona notification ikubwira ko hari video cyangwa se hari inkuru tuba tuhateretse. Muri rusange tubonereho no gusaba cyangwa se gushishikariza abantu mwese musanzwe mukunda ibiganiro byacu, ariko mukamutarakanda kuri subscribe, bivuze ngo iyo duteretse ikiganiro rwose amakuru muyabona ari umuranzi, muyabona ari umuranzi kuko nta notification mubona. Ariyo mpamvu rero tubabwira tuti kanda kuri subscribe yewe kandi no kunzogera, kuko ntago bitwara mega zawe, nta nubwo bitwara amayinite yawe, umumaro wabyo wonyine nuko mu byukuri wabikoze notification ikugeraho, inkuru ikihagera ukayibona mu byukuri mu bimbere. Uyu mugoroba rero Kedi, reka nawe manze nkwakire ngo ikaze nk'ibisanzwe, hanyuma twinjirane muri iyi operasiyo twise ngo ni mu by'ukuri ndabirambiwe. Iyi ni operasiyo tugiye kugarukaho, ni imirwano ikomeye cyane twatangiye kuvugaho ahagana amasaha mu gitondo. Birumvikana imirwano yatangiye ku isaha y'isaa 11 za mu gitondo ibera muri Karongi, ahangana muri Masisi, ni mu bice bya kure iyo ngiyo. Imirwano ikomeye ndetse hari naho turi buze kuvuga barwanye mu musozi igihe kingana n'amasaha abiri. Uwitwa Ruhinda yasabye Hibu ndetse na krap ko batagomba gutsimbura, bagomba kwihagararaho ku buryo M23 bagomba kwisubiza inyuma. Musozi wa Buguri ni Rubari, wa Rubari, musozi wa Rubari. Biza kurangira rero ahubwo uwitwa ngo uyu mugabo mu by'ukuri ravaho ni Ruhinda, Colonel Ruhinda, abahibu ngo bari bamwivuganye ibintu byo kubabwira ngo bagume hamwe. Ewana ntabwo bajya babikora, yababwiye ngo bihagarareho, abasore nabo barakanyakanya, ariko yo Ventura ibakoramo umusiri. Ariko ngira ngo mu kigano twakoze mu masaha y'isaa 7 twababwiye ko uno musozi nubwo M23 yari imaze kuwufata, ariko n'ubundi yari yashindikanye. Kumbe ni bari batanze amawayiza ayo masaha abiri bayarwanye kubera umugabo ngo yari yababwiye ngo nibihagarareho bakomeze barwane. M23 iratsimba iriruka, kuko urebye naho bari kurwanira bumvaga ko M23 iri bwirukanye nibakomeza kwihagararaho. Nuvuga ngo uyu musozi ni umusozi strategique turaza kubigarukaho, buryo ngo uyu musozi intare za Sarambwe ziri kwigamba ko zamaze kwisubiza igice cyawo cyangwa se umusozi waba uri strategique, kuko uyu musozi urimo ubukontrole ibice byinshi bigiye bitandukanye, ujya kumera nka gicwa neza neza. Muri make impamvu y'iri zina rya operation Ndabirambiwe ni impamvu y'uyu mugabo witwa Colonel Ruhinda, yagize atya bamukuye muri uyu musozi yikoza za gasheberi ajya kwashinga amahema ngira ngo twabigarutseho. Ariko nabwo birangiye yongeye kwambuka umugezi witwa Rushoga, agiye kurari Gatare. Manzi umenye impamvu rero, impamvu ubwo turayigaruka, impamvu ahisemo kugengwa akava hatana hanarindi naho ni hafi reka ngende ndi kwimura amahema ya buri kanya ibi Ndabirambiwe afata icyemezo. Ni byinshi rero tugiye kugarukaho, icyo usabwa gusa muri mweso naho nahitwa ngo ni za Nyanzare hose bimeze nabi twahatambagiye, natwe tuvuga ngo ni kajugujugu nangwa twe ni Boeing rwose twewe tuhatambagiye na za drone zacu ibintu bitaraba tukahaba biri kuba na nyuma y'uko bibaye my friend. Abantu bose naso baherekeje za Karongi ntago bazi biri kubera Nyanzare hariya na za mweso. Gusaba kandi mwe dushimire abantu muri grupe yacu baba nadukebura batubwira batarika ahantu umwe ahatubwira, kuko burya impamvu tuba twahasimbukiye cyane tugashyiraho radari zacu, kuko batubwiye bati muturebere aha hantu birakuvugwa gutyo, urumva ko abo tugeze amakuru kedi ni abantu wundi babikurikirana cyane, kuko barakubwira bati ahangaha ko turi kumva bimeze bitya, mutubwire bimeze bite, bityo rero natwe tukahasimbukira bakadutungira agatoki. Twihute duhere hano muri Nyanzare dusoreze kuri operasiyo y'umuriro twise ngo ni operasiyo Ndabirambiwe. Ariko abanyamasengesho bataza kutwumva nabi bakagira ngo ni ka gasozi numvishe kaba mu majyaruguru y'u Rwanda kitwa Ndabirambiwe ari Musanze, ngo bafite ugusozi kitwa Ndabirambiwe gasozi ngo uzamuka ufite ibyifuzo byananiranye ukavuga ngo byabaye igisubizo. Hari n'undi musozi batweretse cyagiye tuvuye za Bunagana uri hehe
hariya za kisolo nawo ngo bahujyaho gusenga amanyamasengesho iyi operation ya Ndabirambiwe rero muraje mwumva ko uno mugabo yashatse gucumbika ubugira kabiri ariko bikanga bikaza kurangira afashe icyemezo yambo kumugezi yawambutse urambugezi twarushoga buriya no ngo nikigezi kibi cyane muri kiye kimvura noneho ngo kibacyuzuye kubyo rimwe na rimwe harawo ushobora kugera ntucyambuke so ejene kaduhere muri aka gace ka Nyanzare iyi Nyanzare rwo ariko di umuntu atwandikiye ati nago tugisuza abakunzi bacu ngaho tubicemo vuba Jean Marie Kabarondo naramubuze ntaga gikoma witwa kuba admin admin juhera admin sara wa mahoro vip pale one umuntu wa mbere uri kandokando ubu n'ubu ngo barapdate tango siera ameze ate ameze neza araho ari kumyuka mwishye mukoje bici cyane hari za Norway ewan undi ninde ni Tom Nyamureka Tom turagusuhuje cyane. Twakwisuhuje nyine birumvikana. Hanyuma kandi kitusuhuza nabitwa ba Mubirigi, abitwa ba Rejabru, aba bitwa bese ni benshi cyane ntabwo twabarundura tuki ubwo. Taramubita Jimmy yarankubisa akantu k'akajingo yakasama kigano twavuze nimugoroba. Turi kuvuga ku byabaye kuri Kasauti. Ewa yansekeje nanye ntabwo nzi ko amakuru tujya tuyavuga. Abaryoshye kuri ya pe. Yenda namutereya mu mutaramu. Bose twagize headphone kazajya uvuga wiyumva. Nibwo uzajya wumva biryoshye na rwose buvuga gutyo nago wabimenya ero sobanura ukuntu rwose umutaramo itaga Sauti bamukoreye ibintu bibi cyane bamurashe mu matako hafi ne kugitsina nacyo barakiraza ya ubwo rero rwose abantu mwese tubana ku rubuga nabo abo tuvuze nabo tutavuze wenda bite nuko abantu kedi bamaze kwa hafi muri za 108 bari kwegereza kwa 108 bavuga ko rubuga ntuvuge bravo birumvikana cyangwa muhirwa harundi witwa muhirwa n'abonye bari imwe nawe nabonye rwose bara muri yeri muvu sinzi amagambo ari yavuze umwe bita darada nawe rwose sinzi ibintu ari yavuze bitari byiza rwose bamushira mu bisheke ngabanze yisubireho bamwe baba bamunyujije ibisheke afitiringa genda ndari kumbuye cyane muze ya darada so aje rero ngira ngo twanzike nayo makuru duhere nyanzare yabonye abantu benshi darada nayo turamusuje di ntabwo twigeze tumwangana uwacu rwose ahari rwose ari hariya rwose muri Amerika no reka tumubwire ngo akomeza kugira ibihe byiza kandi twihute bimeze bitete reka duhere muri Nyanzare niko nari maze kubivuga imiripuko Nyanzare n'abantu twinjire muri ya gahunda y'imiripuko ngiye kubabwira noneho buriya Nyanzare ntabwo ndi buyitindemo ngenda tinda ahantu bita mweso M23 murabizi neza ko yamaze kugirute kuhigarurira ariko uwitwa FDLR uwitwa ngo ni Hibu rero sinzi no special force yabo niba nzajya mbita FARDC nabonye kwirirwa mbacagwa ngo mvuge ngo ni special force byose bose ni bamwe so aba bagabo rongo bongiye kwitugatuga mwabantu mwe barimo bari kokinga ku buryo bukomeye cyane ngo barebe ko baza gukombowa cyangwa se kwisubiza mweso biragoye maraho ngereye hadore imvizi ba Ruyenzi sindabona FARDC yambuye M23 cyangwa se intare za Sarambwe byibuze ni sibo M23 mbona yarigeze nka wa mugane y'abanyarwanda njya mbona akunda guca ngo nta nkokiruka Aho yafashe. Keretse ari igushira nk'imiya. So Eugene Nyanzare yigeze kugeza iki gihe intambara ndi gukwikurikirana. Uretse kuri gicwa bagambaniwe honyine. Bagambaniwe n'abarundi bakaba ari kubiryozo. Yego. Ntandi hano ndumva baya nabarega ntabwo ari abangabo. N'abarundi babikoze. Rero ntandumva rwose bayifashe. Kedi wenda wakomeza ni operasiyo ariko urumva ko ibintu bitoroshye. Operation Nyanzare rero mwabantu mwe hari abantu nabonye ku rugaga rwacu rwa WhatsApp mwandika muti nyaboneka Nyanzare yafashwe. Abandi bati Nyanzare murebe yafashwe. So nuko uvuga iki rero? Twebwe amakuru dufite. Turi ku isaha y'isamoya. Yes, sakune byishira samoya. Nuko Nyanzare habereye mu kurasana hagati ya Wazareno na FRDC bapfa ikintu kitwa umusoro. Musoro uraza kuri koroza muri turaduce mwabantu mwe. Aya masasu rero yumvikanye hariya bamwe batangiye kwikanga baravuga bati none wabona intare za Sarambwe zahashyitse abantu baravuga bati nyamara ntabwo ari byo ntabwo ari intare za Sarambwe zahageze ahubwo ni Wazarendo ndetse na FARDC bakomeje kugenda basubiranamo bapfa icyo bita amafaranga ndimo kwitaba imbone imiripuko wa muntu imiripuko mwo mugoroba guhumbya ariko ziko bura tutumeze nk'aho twe tukiri gutanga icyo twakwita imfunyamfunyi amakuru ya Nyanzare
amakuru ya nyuma twakiriye tuyakire saa 12 minota nka 20 urumva ni mukanye bivuze ngo nyanzare mwabantu umwe ntabwo iragira mu boko y'intare za sarambwe nyanzare nta kintu rwose nta kidasanzwe urasoye amasasu yavugiyemo yawaza rendo na Faride subga niba hari umuntu urimo kubabwira ko ba MV turabageze nyanzare usibye ko duce tusa naho tuyegamiye twa duce turi strategique twishye basa nabo bari kutugenzura ariko nyanzare iracyari rwose iracyari iracyabo iracyaziritse iracyari yonyine munuzi aba bazarendo niwe bakozanyije bari gupfutwa dufaranga tw'imisoro n'iki byose ariko ntabwo ahanga nyanzare MV turi rahagera byide ndasubiramwo nyanzare ntago MV turi rahageramo niyigera mano kuri gene official twe ba mbere tuzahita tubibabwira nitwe ba mbere tuzababwira ngo nyanzare yamaze kugira mu biganza by'intare za salama injira mu bindi kedi ninjiye mu kwihuta n'imiriko mutoto wa mweso unamukubali ewana kabisa jewe negeze mweso ejene yarambatije bite n'uburyo sigye nkurikirana inkuru za mweso ati wowe kavukira yawe ni mweso nanjye nti rwose mweso ni mweso nyine mutoto wa mweso bwana n'ukuvuga ngo rero mweso maginga ya hari amakuru ari kuvugwa ko mu nkengero zayo ubu tuvugana FDLR yakusanyitse ojene FRDC nayo yakusanyitse barimo barazana ibikoresho kare twavuga ngo bashobora kuba bari kubisiriza inyuma kubisiriza inyuma kumbere kada bari barimo babijyana kutundi dusozi abaturage bababonye babivana ku musozi umwe bagira ngo bagiye gusubira inyuma kumbi bari kujya kugenga ku yindi misozi maginga rero no mudugudu wa mweso rwose tuvugishije ukuri wiriwe mu mahoro mweso ndani hari muri centre gusaka bahari ayo makuru yuko FRDC nabambari bayo bakomeje kwikusanyiriza aho bita gatsiro ku muhanda werekeza nyanzare urumva muri centre ya yegeranye naho bita ngo ni GTN bivuze ko no GTN ni plantation mu byukuri ngaho aho niho bari kwikusanyiriza ngo baba ngo barebe ko babasha kwisubiza akagace M23 yabambuye muri make kamweso me nacisha amaso muri operation ndabirambiwe ndabonye ndabirambiwe no muriro mwabantu mu operation ukuntu Ruhinda yirukanse akiruka nka kambuka ikigezi bakamwambukiriza ku rubingo no operation remere cyane FDLR rero irimo ikusanyiriza cyangwa se irimo kwikonsantara ahitwa urenze ngo umanutse umuhanda werekezaho bita ku pilote uri hafi yaho bita ku pilote niho batangiye ibyo bikoresho bimwe babijyanye umuhanda umwe ukagashuga werekezaho bita ku pilote aho bahajyanye ibikoresho n'abasirikare bimwe babivanyaho bari babisanganwe babijyanaho ngaho n'abasirikare bake bake yego rwose uno muhanda uyu ukomeje ngugera hitwa mu kajagati mu rujagati iyo ugeze mu rujagati rero ubumana ku muhanda nyine wafatiyeho birumvikana ubwo basano bashaka gushyira mweso hagati ubwereke iyo ugeze hanga mu rujagati ngo neza neza araho bitamo ni kwa gasongo nyine wa manuso muhanda ukugezaho bita kwa gasongo kwa gasongo rero nayo ngo yahoze ari umurebelio cyangwa se yahoze ari inyeshyamba uretse ko ngo yaje gupfa urumva iyo ugeze iwe aho kwa gasongo ukareba mukuba ko kwiburyo icyo gihe wa manuse birumvikana ni muri aka gace ka rujagati icyo gihe ngo iyo ugeze kwa gasongo byibuze mu kaboko kiburyo ngo uhita ubona aho bita ubwezo bitazagashuga muri ako kaboko kiburyo hakaba ariho mu byukuri hari agace bita ngo ni sengi isengi ngo yahoze ari ishyamba rya leta ariko ubu ngubu ryahinzwe n'abaturage aka gace kitwa sengi niho FDLR yakuziye irunda ingabo n'ibikoresho FRDC iri kubihagemura niyo iri kubibagemurira yifashishije uyu muhanda wo mu rujagati uvuye na zagashuga ku pilote birumvikanye ese giri clear ewa mbabwiye ko FRDC ira irigatsiro bite n'uburyo yagenguwaga cyangwa se yafataga ibikoresho byayo twe twabigarutseho masaha mu gitondo ibimanukana abantu bamwe batangiye kwikanga baravuga ngo FRDC iri guhunga kumbe irimo irasupplying izindi force byibuze izo ngizo twavugaga za FDLR zirahanga habita sengi ngira ngo sengi ni nyine uba wamanutse ugezaho bita mu rujagati hafi yaho bita ngo ni kwa gasongo mu kuboko kw'iburyo ukuntu mba nakurikiranye abantu bawabihaye icyo bita mapreading icyo bita manyicaranye icyo bita gutanga ikigwa umuronko umuronko wa kazi urumva iri shyamba ryahoze ari rya leta rimaze kuyabwira ko maginga ya abaturage rwose bararyadukire basigaye barihinga iryo shyamba rero nibyo FDLR yaje mwabantu mwe yazanye imbaraga izana umurindi ivuga iti FARDC mukayatatse turahita tujya gutanga umusada
ngo bafite gahunda yo gufata mweso intare za sarambwe barashaka kuzambura mweso rwose kurundi ruhande ahubwo bari kwashira umusada muri make bari kwagenga umusada hejuru yuwo yakagace yuyu yakagace yo bitango ni ngo ni ngo ni yirishyamba ryanse rya sengi yitwa sengi hari umusozi bita faringa wawo bitango ni muri faringa uyu musozi nawo uri hepfo yaho bita kwa gasongo nababwiraga uyu nawo ngo harimo FDRR yigize kasha ewana nayo ngo rwose amahema ari kwisuki bari kubona buri gitondo bari kubaka amahema aho ngo nabonye mu venture iri guhiga iri mu mirwano niba hari abantu babonye ka video nashize mu rubuga mu gitondo iragufata niyo gufashe urwose uri matekwa ikubaza ahantu mu venture FDRR iri turangira ho FDRR bari he no bari guhigisha uruhindu cyane hano muri Congo FDRR nari maze kuyabwirira mission yawo ni Reka bisubiremo FDR yakusanye cyitwa Sengi n'ukuvuga ngo ahasengi ngo haragasozi kare hejuru y'ishamba kitwa muri Faringa ifaringa nayo ngo yagiyemo FDR kuburyo amahema babonaga ku munsi wejo ntagariyo babonye umunsi yiyongereye ubwo bisobanuye ngo abasirikare biyongereye noneho uri hano kuri Faringa muri aka gasozi ka Faringa imbere yawe ngo ufite kandi gasozi biteganye kitwa Kiyeye aka gasozi ka Kiyeye nako bashize amahema bashize defense maza mwese giye kubera isobanurewoje imirwano imirwano yumve turarasi hehe turutse hehe iragira ite bivuze ngo iyi faringa na Kiyeye mu dusozi tubiri duteganye iravuba rwose operasiyo rwose iri kundya ndi kuryaryatwa ndashaka kuripura hano ikintu cyitwa operasiyo ndabirambiwe ehana mwabantu aha rero aha niho rwose bari gushyira ibirindiro ngo bikomeye cyane ngo ku buryo bashaka gupangiraho imipango karundura ngo yo gufata ngo yo kongera kwisubiza ikitwa mweso ariko je hari ikintu nabonye numvise kuri M23 numva kiranshimishije cyane ubushize nakomezaga kwibaza ikibazo ngavuga ni ano makompora cyangwa se ibisasu FRDC ikomeza kugenda isheringa mu baturage bikangiriza amazu n'ibiki byose birangira uramuturage ko birangira bite arasembera cyo bita gusembera bigenda bite taramuyambwiye ati rero wa mugabo mva nkubwire M23 ifite gahunda yo gutanga amabati bane noneho M23 ahubwo aka kanagake ni leta M23 abaturage mujya mwumva nginzu zabo za bomotse ngo zasenywe ngo nibiki nibiki byose ngo FARDC ngo yasherinze buhumye shahi rwose kikwereka ko bashize kuba kundi umuturage barakugendera bagafata ikintu kitwa amabati yewe niba ari nimbaho zangitswe abanye k'abaturage hariya inzu za hariya inyishi bazubakisha imbaho M23 iragenda ikazi kuza bakazikuzanira ukongera ugasubira na kazu kawe inzu yawe wenda kretse nk'izi batwika zigashiraho batwikisha ama essence nizo ntabajije neza ariko izi nzu ama compra yituraho igisenge kikagwa mindani imbaho zigatara je minota 3 gira vuba ninjire muri operation ndabirambiwe ntago kundira kuri nzi minota 20 ntuvuga ibyo bintu bya ndaza maze ko n'ubufite n'amakuru yaheraho masaha mu gitondo indi minota 20 ndagira ngo maze barangira hano neza FDRR irimo gukusanya kiracyo kimwe na FARDC gira vuba kugira ngo rero mu byukuri aka gace sinzi operation ndabirambiwe iri kundyarya atahantu ya noneho komerezaho nubundi se FDR ahiri namaze kuvuga none nagiranga abakunzi bacu babanze bahuvi ikindi nagiraga ngo abantu basobanukiwe neza situation ya Nyanzare uko ihagaze ubwo rero nubundi reka twinjire muri Karongi nayo yiriwe yabaye Karongi ariko mwabonye mutagira ngo ni mwe mu Rwanda muri Kongo araho bita Karongi studio kedi urakoze kumpa ijambo hano mu byukuri mu gace ka Karongi ahiriwe imirwano imirwano ikomeye cyane tugiye kugarukaho imirwano rero yari yahuje icyo twakwita FARDC igisirikare cya leta Kongo FARDC cyangwa se abo twita ngo nabahibu bafatanije na CRAP birumvikana nituvuga CRAP muhite mwumva ko rwose ni ya special corps force ya FDRR ikaba ariyo yari ihanganye bikomeye cyane nabo twakwita ngo ni intare za sarambwe ni imirwano rero nkuko amakuru yacu rwose ari kutugeraho turimo gukesha isoko yacu y'amakuru iherereye muri biriya bice ni imirwano yatangiye ahagana ku isaha ya 11 zuzuye kamiri wenda mbere ko twinjira muri imirwano kedere kamanze mbwira abadukurikira ko hano hari umusozi uri strategique uyu musozi rero akaba ariwo mu byukuri twavuga ko izinyeshamba cyangwa se abazinyeshamba za FDR ndetse n'abahibu niwo bari barimo uyu musozi ariko uyu musozi ikikubwira ko cyangwa se ubico twababwira
cyo nuko intare za sarambwe ziwicayemo ndetse na kamwe kirushaho ngaho cyangwa se nibindi byinshi bigiye bitandukanye birenzaho nuko uyu musozi Kedi ntabwo ari bwo bwa mbere bahujemo kuko nubundi uyu musozi bari bawufite bari bamaze umwaka bawuvuyemo ariko uyu musozi niho bawugiyemo reka ariko tubyita Plito amakuru rero arimo kutugeraho Kedi uravuze ngo uyu musozi ubushize mu mwaka 3 yari urimo nabwo uyu musozi yari urimo biri mu bintu byabafashije mbere ya Seserefe ni nabyo byabafashije operation igendemo gake wikwirukanga my friend iby'iminota twakiyongeza n'indi minota 10 tugakubita nk'iminota 50 yabiramwe tujya dukora ariko abantu bagasobanukirwa uko byatangiye nuko biba byumvikana numva ngo Kedi uyu musozi uyu musozi wa Ubuguri ni rubari warubari mbabarire kutwitira ndi kutwitiranya cyane muze kwihangana ni rubari uyu musozi wa rubari ni umusozi uri strategique wenda reka mpitana na bihera inyuma kugira ngo ibintu bigende neza kuko ngo uyu musozi wa rubari iyo uburimo ubureba ahantu bita mu byukuri hano za harya ngo ni igashebere ubirebe imbere yawe urumva none ukabureba muri utu tundi duce twa Karongi iyi Karongi nayo ubuyireba ariko Karongi wabanje kwisobanura abantu ngo bayumve Karongi na gace kari hejuru ya Zamuheto kakaba kari hejuru ya Zanyakariba urumva kuburyo nyine Karongi na bese na ahantu hasa naho ari kuri Crete ni hejuru ubwo nyine narimbi here nyuma kugira ngo manze numvikanisha umusozi wabereye imirwano yamaze amasaha abiri nabonye ufite ni foto yawe nayishize kuri tamu nayo turatuyicaye nuvuga ngo Kedi impamvu ahantu habereye imirwano y'amasaha abiri ngo ni umusozi muremure ujya kugeranwa uwo ugeranya nkuko gicwa iyo uyirimo ubufite bira bice byose ubikontrola hari za Petit Massissi hose zanturo ureba inyuma ahantu hose ndetse bazagicanga ubuzifite abonye ko ari naho rwose ujya kubona ukabona naho azanyiragongo bari kuhareba yego rwose urumva ko ni umusozi uri strategique iyi rubari rero nayo nuko ngo kimeze kuko ni umusozi muremure bahurwana n'ubwo igihe kingana n'amasaha abiri ariko kwarwana igihe kingana n'amasaha abiri nuko ngo mu by'ukuri uwitwa Ruhinda Ruhinda we Colonel Ruhinda uyu mugabo buriya ngo yarusimbutse none harangije yigira intare nawe yigira intare yakabwiye kuyimanukana umusozi rero nibyo byabananiye rwose doreko nubundi bari bamaze kubakoramo umusiri babishutari bababamaze babyita gutwara utwangushye baratibika baragisiga aba bagabo rero Kedi nibyo nababwiraga mu byukuri niyo mirwano yatangiye kuri yo saha imirwano muri uyu musozi yamaze amasaha abiri hanyuma ariko uwitwa Ruhinda Kedi nyuma yuko yarahunze acitse rwose yirukanse aravuga toya turage bahariya za gashebere bambwiye ati nyamuneka afande tumubonye ari gukatamo hano ni safande izasaramba kakanya zirahageze ati reka dati na afande Ruhinda atanyuze hano rwose ati bote zabaye ibyatsi ndavuga nubwo kabaye sinzi umuvandimwe yambwiye sinzi ukuntu bambwiye ngo abiskoti babitiriya sinzi uko akazi n'ukuntu akambwiye nuko nkibagiwe ati ngo niba ari abankenkere sinzi ukuntu wabyita ariko ngo wowe n'abiskoti be ewa ngo bari bafite utubunda duto kuko nginini zabananiye barazijugunya barirukanka bambuka cyakigezo aho zuvuga arareba ageze hano hitwa ngo ni igashebere aravuga atanga yabanje kujya muri neho za Kagiri ziri hari igashebere aravuga ati ngewe rero mwana wa mama ubwabwiraga Kagiri yasabye umusada Kagiri yasabye umusada Kagiri arawumuhase Kagiri yawe umwimye ariko mu musada w'iki se Kagiri ibyo bintu ntago wabonye ko iby'imirwano bivuyemo yasanze ariko se Kagiri imbere ukabambwira ngo papa we ngo yacuruzaga amamesa cyane uno mushinga ye wikomereza akava muri ibintu by'intambara n'ubundi amavuta hariya akiri ikibazo yitwa amamesa so ejo rero komeza ni operation ngira ngo gahunda zo gucatinga n'imbone buzihagaritse so reka mu byukuri wenda ibimbe mbi ariko nuko nubundi namakuru abarimo kumpa uyu mugabo rero babakubitiye hano muri uyu musozi warubari
hanyuma baba kubise abanogeje abagize indembe babanogeje pe hahandi byabonaga ko birangye neza neza babagabo yabonye abwiye ngo barambe bakarindwa kwiruka nk'M23 itarabageramo yabonye byanze neza neza M23 amaze kuba dugote yabashyize hagati hari nyuguti ngo abashyizemo no kumuvandimwe yanze kuyimbwira sha yanze kumbwira nyuguti iyo ngo baba kubise uyu mugabo ngabonye bageze muri yo nyuguti bari gukubitwa vibaya cyangwa se byabindi bibi ngo bahita bahamagara witwa Kagiri. Kagiri ngira ngo muramuzi nafite icyamara cyanyatura bahise bamuhamagara uyu mugabo akimara kumva bari kuvuga ibintu by'imisada ayahise akuraho telefone na nubu ngubu rwose ntago ntagira yifunze yahise afunga yifatira bibiliya ye yigira mu cyumba ajya kugasambi abisikoti bajya kukwesikotinga umugabo ahita yigira mu cyumba afata akomeza amasengesho bamwumvishe Kagiri ati iyo mirwano yanyu na leta nanga kumva ibyo abantu bari banza yarabyiritse Kagiri ngo bamubwiye bati vayo nyabuneka koherereze wenda baca inyuma kuko impamvu reka nkubwire ukiraho ngaho c'est vrai nge nabwe n'umusirikare w'intare ya Sarambwe wari muri rya mirwano arambwiye ati mu mwanya wanjye urugamba ruri hano na mazuku nanabivuze kare ndavuga nti urugamba M23 y'ubwayiri kuvuga ko ari amazuku ni imberenge mpaga ni uko biri kose urugamba niba intare ya Sarambwe imbwiye ko ari imberenge ndibura rurakomeje kumbe bageza no kwa kumusada epfo ngiye kwa Kagiri nuba ngo muri ayo masaha abiri muri ayo masaha abiri ubundi umuvandimwe yambwiye ati muri ayo masaha abiri ubwo twe duhise dutangira aho twe tumaze kubashyirira muri u turi kubakubitira yese ko yivuze ili ari muti bagukubita bagusigira irembo rimwe ugomba gupfufunuka namwe nyine ukora amakare karenge ega rase twinjiye cyane ntabwo wayicagwe hari igihe tujya turanirwa guhisha ibanga bashibangarisha abanyamakuru ntikabaho ntibavuze ngo numara umuntu tutavuze iki kinyabiziga uragitwara ati zose ndaritwara nta pompo ati none iryo gare ndaritwara nta pompo biba biramunanesha nanjye none nihagaze nanze kwabwira inyuguti wakubitiyemo ariko ndi kuvuga ukuntu Kagiri Kagiri bamuhamagaye niyo gutaba no muri M23 bakunda kuyikoresha ariko nyenye ndeba ngabona ari bwa buryo bwo kubanga reka dukubita umuntu byose tunamushore tumwereka agomba kunyura bo nibo bakugenera aho ugomba kunyura nagari we wipangira aho ugomba kunyura ushobora kugira ngo ugiye gupfumurira ha ukahabasa urumva babaruhaga muri ya Saidi irimo kira kigeze cya rushoga M23 no tactique irayikunda cyane yo kukugenera irembo uracamo apana uri bwi nabyo bango uri pange ni ukuvuga ngo iyataka yatatse ikoze icyo twakwita extended noneho aba bihagazeho baradoginga basa n'abadoginga bazengura kuri ya musozi wa rubari bahita bakora icyitwa u ewana basigira irembo rimwe ewana barabakubita barabakubita noneho uyu nguyu Ruhinda ari wababwiye ngo bihagarareho aravuga ati none abagabunda bakizwa niki abarahunze reka yarahaki hari yagiye arareko ari kujya arebera muntu uzi ari guhengeza ngo baramuhosheje n'ibyo urumva ubwo ari kubatera kanyabwa ati mukomeze mwatake mwatake abahibu bihagazeho ariko ngo ariko bari gupfa kuko naco ndakigarukaho bari gupfa ari bari kwataka ari gupfa ari gukubitwa arangije abonye rero aravuga ati kuva badushize hagati ati ntabwo nzi ngo ni hehe batari turanyura hehe ati reka mpamagare Kagiri no Kagiri ahita abwira uruhande aciyemo nakubita urwo ruhande urwo ruhande rwo tureta tunyuramo abakoze kuri sima akoze kuri nyiramasenyenye ku mukozi w'Imana asanga umugabo yibereye kuri bibiliya ari kumwe n'abandi bati itegerere mene rarimwe nene mene nene bari mu mwuka byahimba akagira barasohotse gafate telefone yitabye telefone yumva Ruhinda ati nyabone kohereza yumva urusaku rw'imbunda yumva umwe ari mu byombo biri gukorora ati nyaboneka umusada manuka hano batugose Kagiri ahita asubira mu nzu undi yakubye azinga ubwo bigiye gukorwa umwe ahita akuraho telefone ahirya urwara ayira urwara yisubirira mu rusengero bukanye nagarutse ari kuvuga nti yageze muri eneo za Kagiri abantu rero sinzi niba bakunda aya makuru yacu twe twatwaneze ngo yageze muri eneo za Kagiri yahindutse ubuvuzi oya ngewe umuntu uri hariya muza tegereza umuntu wari kwivura utamurinda cyangwa ari kwitsimba none urubuga rwacu zigira rwa WhatsApp hari n'abantu b'imasisi barubamo yambwiye ati kedi ko mboya fande anyuze hano
bote zabaye ibyondo zabaye nkiza umusaza ubwo hari bikoti bimwe ari yakuyemo koko kugira ngo bave muri biri yabivera byawo no muri ndafande gira ngo no muri M23 ni se M23 igeze gashaberi ngo ya ngo ndikukubwira ngo ruhinda nganyuza hano ngo nabamuhere ngo nabashinzwe kumurinda ngo ari kibote byabaye ibyondo uvuganije ruhinda ubwo yari hari byenda bimwe ari yakuyemo kuko kurya kuntu by the way harani mu bice biri kugwa imvura noneho kuntu hari kugenda ritsimba muri ziriya ndakeza muri biri abivera byo ni mu byondo yari yahindutse akavuruvundi kuntu manuka mu musozi bite no gutagira stamina ukajyo cishamo kana kuri cyo bita ukaruringa ukagendesha kimuno ninda akisasura uko ari kuguhiga wowe ntabwo watekereza kwabagwe aba bahungu kedero bagukubise uwitwa kagira mu musada arangije arakatinga hita kura telefone atereka yisura mu cyumba mu masengesho kwivuganira na rurema ngo maze ngaravuga ati sinje ababwiye ngo mwange kumva ibyo abantu bavuga ati abaturage byagenze gutya na gutya ibyo bari kurwanira murabizi kuko nababwiye ikukagira ntago yigeze yivanga mu rwano ya kedi rero nguko ngayo uko byagenze uyu mugaro ngageze hano muri za gasheberi aravuga atanga ntago naharara yari yageze muri neyo za kagiri abona kagiri ntabwo amwitayeho arangira avuga ati rero uyu muhungu menye yanangamane yanashirisha ahita yagukumugezi witwa rushoga niyo mpamvu nababwiraga nti iki kigezi ubu ngubu mu bihe by'imvura ubu cyaruzuye abantu mwabaye masisi ndabizi muradukurikirana hano iki kigezi arantu utacyambukira yambukiye ku rubingo ngo yambukiye ku wamuhitana ari hari ikiraro kiri principale ahita yerekeza ku gatare iki kiraro ntago bakinyuzeho ariko mwoka byaramwe nje makuru ndi kwakira iki kiraro ntago yakinyuza yatekerezaga yuko ashobora kuba yabahagutegeze ahantu hari imigezi buri hari hano hari igiti kingaza amarumbo batemye bagashyira nkaho ngaho none ni panya buri kuko umuvandimwe arambwiye ngo yambukiye ku rubingo bivuze ngo ntabwo aceye ku kiraro kizima kuko yavuze ati bashobora kwantegera buri aha hari ukuntu umugezi ugera ahantu hakaba umugezi utemba arantu ugera ukaba nkaho atari muremure nyine utagaye nta bugari ufite bagahita barambika aho uruti runini ariko amakuru ufite nuko umugezi utakereza ko hatarimo za nyamaswa ziryana imvubu n'ibiki n'ingona ashobora guhita afata we na nk'umugozi nk'abakomando bakawohereza nk'ahantu hari umugozi basarangwe se zajya kumunyiga yari afite iryo sasu ryavuzaga ubuha none ngo yageze kwa kagira umureneho zakagira karavuga arebye ukuntu kagira nta atamwitayeho karavuga ati umuvuna mitubanze yanangambane arakomeza agenge ngo za operation ndabirambiwe yahere kuko nubwo muri kumva ko yageze kwa kagiri ashaka kwashinga ibirindiro umutima uramurya aravuga ati hano hantu intare za sarambwe niba ziraye muri karongi zikaba ziraye ahitwa nkuba na baza kunchikira ahita yambuka ikiraro yambuka iteme ayamutindo yambuka urutindo ajya hitwa igatare ariko atasiyo hano hantu yahungiye hafite amateka abantu mwarwanya intambara ya SNDP ahantu hitwa igatare ngira ngo murabizi neza ko hari ibirindiro bikomeye cyane bya FDLR kosubu twavuga ko none bigikomeye nibi byari hano za buguri barabisenye buguri buri ngo hari meze ibyo birindiro by'ubundi babirimo ari bangaje nabyo biroroshye defense za FDLR za bagabuguri nahanga bavuga ko uyu musozi wa bawitande rubari warubari buri ngo zari zifite strategy zari zifite gahunda yo kuzajya gusupportinga FRDC igiye M23 yari buzabe yatatse mushaki urumva papa seri yabesheje muri tura duce twa za buguri bari bari ya buguri kuri mission ikomeye cyane bahawe na guverinoma ya Tshisekedi bavuga bati mu gihe mwumvishe intare za sarambwe zatatse mushaki mwebwe noneho mugomba kuza muturutse mu mbavu zabo ku buryo namwe muzabacanganyikisha M23 rero nayo ntago ari abaswa mu bari bawuvumbuye kera baravuga ati ntabwo twajya muri mushaki dusize FDL rahanga reka tubanze turi tuyikiriyaringe tuyigizeho tuyambutse umugezi witwa rushoga then tubone dukora akazi kandi nimwe ngahantu abantu muri kureba uyu musozi ngahantu hameze ngo hari ntuza nyine muri uyu musozi ahantu hameze nk'intuza ngo hangango nimwo uwitwa ntuza konkobokeyemo hano ngo ari nyuma niho babacundaguriye uyu musozi urana ko ufite ibintu by'ibitare uyu musozi ushyira terminal so ejene rero nimyo nari nkikubwira ahantu bitwa hari ahantu bitigatare wambutse rushoga hanga yahungiye nyine yavuze ati ni umutekano wanjye wizewe ngo habaye umujenerali bita General Yave abitwa bashiku nabitwa barugaye abanga bamubwiye cya SNDP buriya ngo bari barananiranye muri biriya birindiro ngo ntabwo SNDP icyo gihe yigeze bahangaza ayo ni amakuru yandi none se ubu ngubu ko wumva n'ubundi FDL bari basigari bake bose bacagaguritse hano ari kubakubitira hamwe wambwira ngo aho ngo baracyahari none kuki wari
akiwe ariho yizaye akajya gushingira ibindi fitubwo bakuba intere za saranga zishaka kuba zinaraye n'ubuzigenda zimukurikije zimusanze kuko niba kagiri yavuze ati ntabwo nje ndibuze kumu umusada ndakurahiye rwose uyu mugabo ameze nk'ari nyakamwe kuko yacikanye na Miss Scottie yacikanye na Miss Scottie wende reka mbaza umuvandimwe nyibutse ngo sinzi ukuntu hari iwabo bita Miss Scottie ariko reka nkubwize ukuri ngo yacikanye na Miss Scottie bonyine ibaze kugo ntabandi basirikare kuko amakuru arimo kuvuga abahibu babasirikare ba Kongo ngo bo mukanye ngo abaturage ngo bababonye kuma moto bari kwirukanka berekeza ku musozi wa Zabihamba ari yikiza cyaho buri abantu bicira kuri moto nange ngo bari bere kwirukankira ku musozi wa Zabihamba birukanka gabahibu birukanka bacaho berekeza ahantu bita mu gace berekeza ahitwa Zabihambwe mu muhanda ubwo ni Zabihambwe birukiraga bari kuma moto ahangaga iyo muri uyu muhanda wa Zabihambwe ngo buri kwerekeza ahitwa Zabukavu na Zagoma official bivuze ngo umuhibu wa mbere haraye cyangwa se umusirikare wa FARDC utaraye Bukavu arahigoma mu cyerekezo cya Bukavu cyangwa se mu cyerekezo cya Goma ubwo dukarapo karagezeho ntiyagera ubwo dukarapo duke nitwe dushobora kuba turaye ahangaha hafi mu byukuri niba barabahibo n'abakarapo mvuga ngo bari bake abakarapo abahiba ari bo benshi Ruhinda nta basirikare benshi araranye Ruhinda umva kandi yihaye kurwana n'umuntu ikindi ngo uyu mugabe zinkango ngahari nka yari yarazimaze inka yari yarazimaze z'abaturage Ruhinda ni inyamaswa Colonel Ruhinda ndakafosha yishe n'abantu benshi cyane muri karagace ka Masisi narazwi ariko azwi ku mateka mabi cyane so uyu Ruhinda rero mwumvisha operation yacu shingiyeho operation Ndabirambiwe yabonye arambiye rwose gora agenga avuga atereka nge gatare ngibuze niho hari ibintu ari ibintu Mufandi mwakanye ubukije. Babavandimwe abiskoti ubu ari nabakurere bacye. Abakurere. Abakurere nibo bita abiskoti. Ngo uwitwa Kagiri yamubonye atungukanye n'abakurere bacye bacye abakurere basigaye nabo ngo izambunda nini ngo bari bazite bitware twa masutere. Ngo zacu zazire hewani. Ewa n'ukumubaza n'akana yabagiwe. Ewa etaka kudondosha. Niko mbigenze. Umutaramo namwemeye pe emva. Ari muneza yavuze ati atudufite ubusabwe nk'ubw'inzoka. Ati noneho. Ati uyu musozi kuva twawugezemo. Ati noneho bitewe n'ubushongore n'ubukaka. Nta muntu n'umwe ushobora kuza kutwataka. Naba ntarese n'induzi byo batakina. Ati turi gukora ibihome by'ubwirinzi. Turi gukora ukebaguza uvuga ati ngere y'amahoro ndeye kitari bumbone. Ninde muntu uhangaza intare. Ubu ni kwa ngo aravuza yambambwiye bati. Usibye hagize uwataka n'ugushira mu gihori hori. Ariko sibasigaye batwita abafana baye mu 23. Na kazi kabo. Birabareba. Ibyo birabareba. Ibyo birabareba buri wese avuga ibyo ashaka kuko nta hantu ndajya kubona udashaka ko umufana we 23 azashinga umuyoboro we. Ajya avugira abashaka kuvugira. Reka nkubwize ukuri. Ntabwo tugiye kwivugira ndo nuko tute kwasubizanya na kamere. Ariko Serone FARDC ni ryari turabona ngo yatsinze urugamba ngitwereke ibikorwa ibitendo yakoze. Uvamo mubereye aha kuva mwavuka. Ni ryari mwumvishe intare za saranga zirwana na FARDC mukumva zafashwe byibuze na sanimete reka wenda tubasubize mu mutima mwiza twirengagije ko baba dushinja ibyo tudavugana bavugana kamere itari nziza akubwira ngo mwebwe twarabamenye M23 yabahaye amafaranga ni muyivugire papa mose M23 kuyivugira yarinda kongerwa mbunza karakare mu rubuga koko yarinda bampaye amafaranga nirwa mbunza karakantu hara mu rubuga niko ubundi se yarinda yama amafaranga ngewe papa narabaye ikintu dushaka kaka karere kaba amahoro kandi M23 yamaze kugaragaza uruhande rwayo nibiri gutanga amabati ibintu by'amahoro kisekedi ni bande yahaye amabati ari bari gusenya uyu mutwe bari gusenya n'ibibombe bari kubomba simba by'amabati M23 kubakira inzu zasengwe na leta ubwayo dore ikintu cyatumye leta nyivaho kurusha ibindi byose abantu batazi gufata abana ngo ubisabaza rendo abana nta kose habe nibura no mu Rwanda naha mu Rwanda umunyeshuri arangije hari cyo bita ingando bacamo nibura hari ukuntu bigisha twa parade akamenya guhindukira ya mikorongero ngo niba ari mikorongero niba ari ibikingira ngo urabizi bakakwigisha wenda n'utuntu tw'udukozi two kukugira ute two kugukura ibikoma mu mutwe ariko abangaho ni ugufata umuturage gakimbunda ngo jya ku rugamba kandi ukamushyira umuntu w'intare yasaranga isazemo imaze imyaka nyagateka iri mu bintu by'imirwano kamemo ubwo kandi n'ubwo ngubwo abafashe ni abaturage babandi birirwa n'ubundi bo mu ntare za birirwana n'abasore bahara mu ntare za saranga abaye nkubateranye nkanjye kediho nge namaze no kwisobanukirwa rwose ntababeshye bakunze ba Jean Official ngiye rwose ndi inyuma y'intare nese wakisunga injangwe mu nyamaswa zigize ishyamba
ari intari hari iri hariya ninjangwa uramutse uri umunyabwo awanga ikipe itsinda ubwo nabandi nabo bazaza kuko namaze kumenya yuko no mu barundi hari abashaka kuba no akose ubundi niba muri FARDC hari abasirikare bajya bacika iki gisirikare akigira muri FARDC bakigira muri M23 bitewe nibyo ubundi ko mvuga urimo rw'ikinyarwanda ni gute abantu baba bari kurwanira bavuga urimo rw'ikinyarwanda ngo kitandukanye nabora ngo gukunda ngo werekane ko nguri professionalism menga ibiki nibiki njewe intare zasarambwe nta kazi zamaye zo kuzivugira ariko nanjye rwose nzazivugira na FARDC nishira hari ikavuga iti ubu noneho tugiye gukora ibintu bizima by'abaturage tuzazivuga ibyo zivuga neza none se ni mu gitondo nitwavuga ngo bitwa ngo ni kigingi sinyeshambara twumvise ukuntu yakiriye impunzi akazifata neza akitandukanya n'uwitwa Domi wigize umwicanyi ruharwa none se ubwo rero abantu bandika ibi ngibi nje mbita naba FDLR ariko icyo nababwira cyo nuko mvetura iyo iri mu rugamba iyo ibiri kuronza ahantu hari umu FDLR namaze kumenya kuri ko intare zasarambwe nziri inyuma nka Kedi kuri ndana kubabwiza uruhande mererewe ndaruvuze FARDC namwe ni mwikosoro ntekereza ko nimirwano izabirangiye ibintu bizabirangiye ibyo bintu byanyu byo gushigikira FDL ibintu byo gushigikira FDL n'ingenga bitekerezo yabo ninza kwanaliza izindi nkuru rwose mfite uko nzazitwara ari kinkuru y'intare mujye muyimparira nivuge ngira ibyo mvuga kuko ziba zifite nibyo umuntu yazivugaho nese katari mu navugike abantu ejo bundi vuga ukuntu zica abantu ejo bundi baravuga ngo bahanuye ngo drone ngo ya RDF ngo muri masisi mukanya ngiye kubona mbona intare za sarambwe ziri kuyiriraho selfie bayihanuye bari hebi nonese tujye kurwana intambara z'ibinyoma tujye kuvuga ibintu by'ibinyoma mukanya berekanye ngo indake ngo bafashe indake ngo indege ngo ziri kurasa ngo mu ndake ngo ya M23 mukanya ngiye kubona mbona ni ibintu byo mu Burusiya bapfundikanyije abandi bari kuvuga bati dore twafashe mateko ngizi ku rugamba abandi bari kuza n'amaranga muntu yabo na nimero matrike abandi bari kuza na uniform ngo twafashe uniform ya movement uvuga isi y'igisirikare cyo kizimasha ngo ni cyamunane ngo niba ari muri Afrika niba ari cyamunane ngo niba ari cyakanga zaba ari karamete ubu tuvugana niba bakubwira ko abasirikare babahibo ba special force ba FARDC abambere ngo bari mu muhanda uyu muhanda wabihambwe bamwe bari kwerekeza hitwa za ahamwe za bukava abandi bari kwirukankira goma baho oya reka mabwire wende reka kugira ngo bakemera bakajya mu muronko muzima kugira ngo nshimpakare ndeka mbabwire ikintu kimwe ni ukuvuga ngo abantu bakurikirana intambara y'abarusiya n'abanyakirene harya izi za CNN mwirirwa mushogeza izi za BBC ni ryari mwumva za kavarinzi nkuru zo mu Burusiya niziza ziri muri negatifu ahubwo twenda ngo turengera my friend niziza ziri muri negatifu kuri kote y'Uburusiya ariko zagera kuri Kerene zikavuga iki nguhwanye zikavuga ibintu bizima zikavuga rwose krene yageriyegeye imbere yagize iti si binyamakuru biri mpuzamahanga tazagira umuntu wongera kuvuga ngo ntabwo turi abaprofesiyoneri ahubwo twebwe akazi kacu ni uko nguko kameze uruhande turiho ikintu ntabura kuvuga FARDC iramutse nk'ubu ngubu barwaniye nko muri uyu musozi wa Ruguru ya Rubari bakabirukankaho naza nkabivuga murashaka ko mba umuprofesiyoneri ku buryo narenza abantu bakora kuri za CNN mbo reka twijya kwidekarara byinshi cyane Kedi ahubwo reka tubanze tubabwire objective bari bafite hano iyi special force ya Hibu ndetse na crap bari bari hara kuri umusozi wa hariya za Rubari cyari special force kweri reka tubite ko niko babita reka tubite ibyo bitwa ubwo tuntu tugiye gutukana nabakurere aba bagabo rero Kedi ngo bari bafite gahunda yo kuzate igihe M23 ngo yagomba kuzaga ibitero muri mushaki ngo ubundi ngo uyu ni umusada FARDC yari yarashyize hari yiwizeye imaze kukavuga ko ngo ugomba kuzahita utanga support uciye mu rubavu icyo bita quick support M23 ikimara kwataka mushaki iyi backup yahangaha bari bayifite aribyo mpamvu ubundi kukubwira nti none no mushaki ibibazo birayiziye kuko aho hantu hari kuzaturuka support ya M ya FARDC ubu hazaturuka support ya M23 bikomeje gusobana ubwo ni nako ifite indi hano muri saa cyano hafi na za sake bazajya basigara ngo bamwe babannye abandi bagize
zakarenga aho mane zintare rero abantu bazitondera so eje rero nakubonye gutangiye kuba ngo dusoze bazu tuza tubwira hinere za sirambwe ziraye tunababwiye naho impunzi hariya nazo zahungiye kuko turafite nchaka ngo ukoreshe iminota mike yenge ukoreshe iminota ibiri yonyine so ubu tuvugana rero mu byukuri M23 cyangwa se intare za sarambwe ziraye ziraranya gace ka karongi ziragafite ikindi ziraranya kandi gace bita ngo ni nkuba ni haruguru mu byukuri ngo ya karongi aha nawo M23 irahifiti ni hakurya ya karongi M23 naho yamaze kwa rekipero rushoga uyu mugezi twababwiraga warushoga ntabwo M23 yigezi wambuka ngije hakurya ahubwo hakurya hari ya duyi hari yo FDLR nabo nabahibu ahubwo niwe babayinyeshambeje uzike ngabo za leta zigeze n'inyeshamba nti naha nga muri uyu muso hano muri rishamba rya Karenga hari igihe ugiye kuzabona M23 birukanseho ize yicare muri uyu mugi wa Goma na hehe na za sake abariho bajya muri za Karenga muri ara mashamba ariho bajya barirwa bari kubadirigira kugira ngo naye abaturage rero aho bahungiye mu byukuri naho reka tuhabamenyeshe amakuru dufite nuko impunzi nyinshi bahungiye mu bice bye bitandukanye ariko abenshi bahungiye aho bita mu gasura kugasura kugasura rero mu byukuri ngo hafatanye naho bita mu Rutovu ngira ngo Eugene gose wasubikira hangaha nabwo ibindi naha mu gitondo reka dutegereze operasiyo y'umuvandimwe hano muri masisi hano muri hano za sake naho dufite amakuru y'ibintu duheruka kuhavuga hano ku rupangu na hehe hose reka tuze kureba uko ibyaho biri buze kwa biramutse mu gitondo n'ibindi byose tuze tubinyuramo hano mu kibaya za kibumba byinshi cyane so niba utarakanda kuri subscribe rero yikanda kugira ngo video yacu cyagera uzajye ubona amakuru akiri meza cyangwa se akiri mashya atarawo muranzi nibyo niwo mumaro wa subscribe ndetse na no gukanda kunzogera muri rusange tuze gusubira ku munsi w'ejo rero haraba ari tariki 30 z'ukwezi kwa 11 rwose dufundikira ukwezi ciao.